mu byukuri no tariki inyibutsa ibintu byinshi ariko bibabaje by'agahinda kuko uyu munsi tariki ya 6 z'ukwa kane 94 nibwo by'umwihariko habayeho ihanurwa ry'indege ya nyakubahwa perezida Habyarimana Yuvenali nabo bari bari kumwe bavuye mu muhango wo gushakira amahoro igihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi rero nibwo amakuba yaguye mu Rwanda ariko si ubwo bwa mbere kuko amakuba yatangiye ku itariki mu mwaka nako w'1990 aho inkotanyi zafashe ya mbere zifatanije n'igihugu cy'u Buganda cyo gushoza imirwano ku Banyarwanda. Guhera kuri iyo tariki nibwo Abanyarwanda bahuye n'amakuba kugeza n'uyu munsi bagipfa bakicwa bashonjeshwa bakorerwa ibibi byose. Itariki rero ni tariki nkatwe Abanyarwanda mbera byombi batavangura amoko Abanyarwanda nyabanyarwanda bagifite umutima muntu twahisemo kuza kwibuka abacu hano kuri runo rwibutso rwakorewe Abanyarwanda bapfuye kuva inkotanyi zatera u Rwanda kugera iyi saha n'ubuhara bari gupfa tutazi. Niyo mpamvu rero naje kwifatanya n'abandi. Ku giti cyawe se ku giti cyawe hari abantu nawe wabuze icyo gihe? Ni benshi cyane kuko burya Bibiliya n'ijambo ry'Imana ritubwira ko mugenzi wawe atari uwo muvukana gusa, mugenzi wawe si mwene wanyu gusa, mugenzi wawe ni umuntu wese yaba umuvandimwe yaba kuko Imana yaturemye tureshya iturema turi abavandimwe kuko tuva ku bantu babiri Adamu na Eva. Nuko ko abapfuye bose batuvuyemo ni bagenzi bange nawe umuryango wanjye yaba tutsi yaba bahutu. Ariko mu muryango wawe nta wakwibuka se ku buryo bw'umwihariko? Umuryango wanjye by'umwihariko barahari benshi ntawe barondora kubera ko ino ntambara kugeza n'umasaha imaze kwica abantu benshi harimo uwitwa Nsengiyumva harimo ni benshi ntago nabarondora kubera ko nukubyutsa ibikomere mpisemo kubibuka bucece mu mutima wanjye nkabifuriza amahoro y'Imana nkuko umutima wanjye ubimbwira.